Mwiriwe neza ni mwese mukomeje gukurikira BTN TV muri aya masaha n'umwanya tubageza amakuru akabaza kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Umupasiteri wo mu itorero inkuru nziza arakekwaho icyaha cyo gusambanya umwana w'umukobwa w'imyaka 12 wo mu murenge wa Gitega mu karere ka Nyarugenge. Na umurenge wa Kigali umubyeyi witwa Kabagamba aratabaza amazi iminsi arara hanze inyuma yo gusorwa n'ubuyobozi bw'umurenge buvuga ko budashaka amazuye. Hanze y'u Rwanda turaza kubabwira ko mu gihugu cya Kenya umugabo w'imyaka 20 yatawe muri yombi nyuma yaho yiyemereye ko yishe abana bagera kuri 13. Naho umugore wajugunyiye abana atazi umwana wari mu nzu yuzuye umwotsi yo mu mujyi ukora ku nyanja muri Afrika y'Epfo yabwiye BBC ukuntu ashimira abarokoye umwana we w'umukobwa uzuzuza imyaka 2 mu kwezi gutaha. Ikaze makuru ku buryo burambuye na makuru mugiye kugezweho nangiye umufasha Fabiola tukumwe na Pasi ku buhanga bw'ibyuma tubahaye ikaze. Reka mbibutse kandi kaya makuru yo kunyura live ku mbuga nkoranyambaga zacu kuri Facebook na YouTube hose ni BTN TV Rwanda. Munsi w'ejo ku wa gatatu inama y'abaminisitiri yashyize umujyi wa Kigali n'uturere 8 turi kugaragaramo ubwiyongere bukabije bwa coronavirus muri gahunda ya guma mu rugo igomba gutangira ku wa gatandatu tariki ya 17 Nyakanga kugera ku itariki ya 26 Nyakanga uyu mwaka turimo w'2021. Uturere 8 twiyongera ku mujyi wa Kigali twashyizwe muri gahunda ya guma mu rugo ni Burera, Gicumbi, Kamonyi, Musanze, Nyagatare, Rubavu, Rwamagana ndetse na Rutsiro. Abatuye muri utwo duce cyo kimwe n'abanyarwanda bose muri rusange basabwe kugabanya mu buryo bushoboka impamvu zatuma bakora ingendo muri utwo turere 8 n'umujyi wa Kigali gusurana birabujijwe keretse ku mpamvu z'ingenzi nizerekeye ubuzima guhaha ibiribwa kujya kuri banki ndetse n'abakozi bagiye gutanga izo serivisi. Mu gihe kandi ibikorwa bya siporo ikorewe hanze bibujijwe cyo kimwe n'ingendo z'imodoka zitwara abantu mu buryo bwa rusange usaha imodoka zitwara abakozi bagiye mu bikorwa byemerewe gukomeza gukora zo zizajya zigenda. Ku rundi ruhande moto n'amagare ntabwo byemerewe gutwara abantu ariko zishobora kwifashishwa mu gutwara imizigo. Namba y'abaminisitiri kandi yagennye ko ibiro by'inzego za leta n'iz'abikorera bigomba gufungwa kereka abatanga serivisi z'ingenzi zisaba kujyaho basanzwe bakorera. Abacuruzi biribwa, imiti ndetse n'ibikomoka kuri peteroli n'ibindi bikoresho by'ibanze byemejwe bazakomeza gukora ariko bagakoresha abakozi batarenze 30% by'abakozi bose mu gihe ibikorwa byose byemerewe gukomeza gukora bizajya bifunga saa 11 z'umugoroba. Ku rundi ruhande amashuri yose harimo na za kaminuza arafunze mu gihe ku banyeshuri bazakora ibizamini bya leta hagomba gutangazwa amabwiriza yihariye abareba. Mu bindi bice bitari muri gahunda ya guma mu rugo ho ingendo zirabujijwe guhera saa 11 z'umugoroba. Reka twerekeze mu ntara y'Amajyepfo aha basigajwe inyuma n'amateka babatuye hikagena mu karere ka Kamonyi batabaza kuko ngo inkono bagurishaga muri ibi bihe bya COVID-19 batakibona abakiriya none niyo ngo bazigejeje I Kigali bagafatwa nk'abazunguzayi bagafungwa. Ku ruhande rw'ubuyobozi bw'akarere ka Kamonyi bwatangaje ko nibishyira hamwe bazareba uko babafasha kubonaho bazajya bazicururiza ku Ruyenzi. Celestin arusha amaboko arakomeza n'inkuru ku buryo urambuye. Mu gihe icyorezo cya COVID-19 gikomeje kugenda kigaragara hirya no hino gihitana benshi abandi benshi bandura n'ubwo bagenda bagikira ariko nanone ingamba zo kukirinda zikomeje gufatwa hirya no hino mu bice bitandukanye. Gusa ariko hari uduce usanga imibare ikomeje kugenda yiyongera harimo akarere ka Kamonyi nyuma y'umujyi wa Kigali. Ibi byatumye twerekeza ahazwi nk'ikagina higanje bamwe mu basigajwe inyuma n'amateka maze mu kuganira nabo muri iki gihe cya COVID-19 ku bijyanye n'imibereho yabo badutangariza ko itaboroheye bati ibibazo ubu ni byinshi bati wanabumbaga inkono cyangwa se vase ukaba wanayerekeza ahantu yibungana uyigurisha cyangwa se kugira ngo uyicuruze none kugeza ubu gahunda yaguma mu karere nabo ngo ibakozeho ubu ngo ntibikiborohera bivuze ko ngo basigaye barya rimwe ku munsi nabwo hamana ubu nyine tujyarimo iyo tutabonye nk'utu tuntu ahantu tutujyana abana barabwirirwa ariko ninjoro umuntu arashakisha cyuko ubu imibereho dufite ni mike cyane twajyaga tujya mu ntara tujyanye amavazi ubu ntaho tukijya none rero ubu ngubu guma mu rugo ni ibibazo ki guma mu karere byadukozeho rwose ntabwo tukibona aho tujya guhigisha inkono zacu
cyo twifuza buri ya kintu cyambere na mbere buri ya rona ko abana buri abasonje abana bakeneye cyo kurya bakeneye cyane cyane cyo kurya n'icyo kwambara nagasabona abana ko gukaraba rwose ubu ngubu turi ahantu habi cyane kubera ubukene bwa covid buri reka abayobozi nta kintu badufashaho rwose ubu ngubu umuntu no kwirya akimara aha kandi bagenda bagaragaza zimwe mu mbogamizi bagenda bahura nazo iyo ngo banatarabutse ngo kuko inzara ibimaze kubica amarabumva ngo yatangiye kwizinga bafata icyemezo bagafata inkono zabo bakerekeza mu bice bitandukanye nk'ikigali cyangwa se mu bindi bice aho bashobora kugurisha ubundi ngo bagahigwa na police ndetse bamwe bagafatwa bakanafungwa dore ko ngo hari n'umwe wafashwe aho ngo bavuze ko bafatwa nk'inzererezi umwe ngo akaba nafungiye igikondo kugeza amagingo ya giye turafungwa Nubu haruriya witwa mukesha imana imerita ari hehe ikigari gikondo yafatiwe iki kwikorera tutuvaje tutuzunza tugira ngo dushake imibereho y'abantu bumza izinkono twagera mu mugi twahura na pandagare bakatujyara babajyana he igikondo kugira gute kudufunga arafunze mukesha imana bamufungiye iki bamufungiye ko yajyanye amavazi pese twajya nk'ikigari kaduburenganzira ntibadufate cyo tugiye kigali batugiye baradufata bakajya kudufunga natwe badufata mu bazungu zayo ese icyifuzo cy'aba basigajwe inyuma n'amateka bikagina cyaba ari ikihe muri iki gihe barahanakira amajwi icyarimwe bati nibadushakira isoko hano kuri kaburimbo habe Nyabugogo cyangwa habe Ruyenzi ikomeje gutera imbere muri iki gihe emera isoko ryo gucuruza amezi nkono dukora ubwo nibwo uvugize mwadusabira nkambo kugira ngo muturengere tube twabona isoko ubwo mwari duha nka Nyabugogo ahantu mu mujyi niho rwose twabona isoko ariko hari igihe baza nk'utwaye imodoka ashaka gutegura ivaza akaduteza imbere ubusa ikajya n'uwo wabona ninde nyine mwari dushakira tukabona ahantu tubishyira hahize nk'ikigali kuko biga ikigali ntibaturuka amafaranga kuko mu ngo nk'iyi mbabura bada amafaranga 300 ariko ikigali ni 1000 yewe nko ku Ruyenzi nanone buriya tubonye nk'isoko ku Ruyenzi buriya nabyo byaba byiza Nyabugogo aya cyane cyane badusize hari ku Ruyenzi ngo rano kuko hari iterambere naryo riri kugenda riza ni hari ku Ruyenzi naho burana nabona ko nahari mu mujyi n'ibingi byacu buriya hari abantu bagenda babikenera hari ku Ruyenzi ibi byatumye tuvugana kuri telefone igendanwa n'umuyobozi w'akarere ka Kamonyi Bwana Twizere Tade maze nawe ashyigikira iki cyifuzo cy'aba basigajwe inyuma n'amateka avuga ko bishyize hamwe ngo ibi byakoroha bashakirwa umuryango ku Ruyenzi kuko nawe yemeza ko iterambere rimaze gukataza oya ahubwo bazakore koperative tubashakira umuryango bazabikore rwose kuko hari ya Ruyenzi harimo gutera imbere buriya bafite nk'umuryango wabicururizamo ibintu by'ubugeni babona abakiriya n'amafaranga yakomeje abagira inama yo kwegera sedo ni ukuvuga umukozi w'akagari ubushinzwe iterambere ry'imibereho myiza y'abaturage akabereka inzira bashobora kunyuramo ubundi ngo bakwishyira hamwe kuko ngo umuntu gucunga ikintu ari umwe bigorana cyangwa se kugikora ku giti cye bityo bakazafashwa kubona ibyangombwa ubundi nabo iterambere rikarushaho kubageraho ku bibazo by'abasigajwe inyuma n'amateka bikagina mu murenge wa Runda mu karere ka Kamonyi bavuga ko muri covid-19 inzara ibamereye nabi bifuza gufashwa ubuyobozi nabwo bukabagira inama na riyiseretse na yurusha amaboko BTN TV arakoze mugenzi wacu Celestin nawe rusha amaboko reka tugaruka no mu murenge wa Jabana mu karere ka Gasabo umuturage hatabaza ni nyuma yo kugura amabati mu ruganda rukora amabati ruherereye Nyacyonga ngo hakishura asaga miliyoni y'amafaranga y'u Rwanda akabashize ukwezi asiragizwa ari amabati barayamwimye ndetse n'amafaranga baranze kuyamusubiza mu gihe ubuyobozi bw'uru ruganda ko bwavuze ko itangazamakuru atariribu Ndahiro Valence Papi yaganiriye n'uyu muturage uzana amabati bambwira ko bahita bayampa none maze iminsi 7 bambwira ngo imashini yarapfuye ari amabati ntibayampa ari n'amafaranga ntibayansubiza cyifuzo cyane nuko bampa amabati wari waguze amabati y'amafaranga ngahe naguze amabati ya miliyoni 1,277,620 uvuganye n'ubuyobozi ku cyifuzo cy'uko wakugusubiza amafaranga bagusubiza iki barambwira ngo saa sita nimugoroba ni ukugira
nabi. Uvuganye n'ubuyobozi ku cyifuzo cyo kwa kugusubiza amafaranga, bwo gusubiza iki? Barambira ngo saa sita nimugoroba nuko bambira. Nta buyobozi wabo waregereye ngo ugaragaze ikibazo nk'ubw'umurenge wa Jabana ku kibazo bita karengane uri gukorerwa? Oya, ntabwo nari najya mu buyobozi. Byinshi kuri iyi nkuru ni mu makuru yacu ku buryo burambuye ku isaha saa tatu z'umugoroba ntimuze gucikwa. Naho Pasiteri wo mu itorero Inkuru Nziza arakekwaho icyaha cyo gusambanya umwana w'umukobwa w'imyaka 12 wo mu murenge wa Gitega mu karere ka Nyarugenge. Tariki ya 12 Nyakanga uyu mwaka nibwo uyu mushumba yatawe muri yombi, ni nyuma y'ikirego cyatanzwe na nyina w'umwana bikekwa ko yaba yarasambanyije. Umuvugizi w'urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyari Dr. Murangira Thierry yemeje ko uyu mushumba yamaze gutabwa muri yombi akaba afungiye kuri Ribu Station ya Nyarugenge. Yagize ati "Ikirego cyarakiriwe hakurikiranweho icyaha cyo gusambanya umwana w'imyaka 12 mu gihe umwana yoherejwe kuri One Stop Center Kacyiru." Dr. Murangira yavuze ko iperereza rikomeje kugira ngo hamenyekane ukuri kuri iki cyaha, ndetse itegeko riteganya ko gusambanya umwana bihanishwa ingingo y'133 ivuga ko iyo gusambanya umwana bikorewe ku mwana kuri munsi y'imyaka 14 ahanishwa igifungo cya burundu kidashobora kugabanywa kubera impamvu nyoroshya cyaha. Umuvugizi w'itorero Inkuru Nziza mu Rwanda Pasiteri Ngendahayo Juvenal yavuze ko hibyi inkuru atarabimenya neza, aho yagize ati "Sindabimenya neza, negereje umwana we ngo aze ambwire uko bimeze, ariko natwe turaza kujya kubaza uko bimeze ku rwego rw'igihugu rw'ubugenzacyari." Uyu muyobozi yakomeje avuga ko Pasiteri nkurikiye nta torero yayoboraga, ati "Ni Pasiteri uri mu kiruhuko cy'izabukuru, yasengeraga mu itorero rya Nyarugenge ariko nta torero yayoboraga." Tukiri hano mu mujyi wa Kigali mu mudugudu wa Karama akagari ka Nyabugogo ni mu murenge wa Kigali, umubyeyi witwa Kabagamba aratabaza hamaze iminsi arara hanze, ni nyuma yo gusohorwa n'ubuyobozi bw'umurenge atuyemo uvuga ko ngo badashaka amazu ye. Remi Ngabo Nziza arakomeza. Muce turagira gutangira utubwira amazina yawe naho utuye. Turagira gutangira utubwira amazina yawe naho utuye. Amazina yanjye nitwa Kabagande Godanse, nkaba ntuye mu murenge wa Kigali, akagari ka Nyabugogo, umudugudu wa Karama. Dusobanura ikibazo ufite uko kimeze muri rusange. Ikibazo mfite ni aba bayobozi bose basa nkaho bashaka kumpohotera. Ikibazo mfite niba bakomeje kujya bangendaho nkaceceka nkatuza pe, noneho hari nubwo gitifu yigeze kuza icyo gihe ngendaho gitifu w'akagari amenara urugi akubitamo igipfunsi, urugi kirahura kimutema agatoki, sinamureze sinamukurikiranye, noneho nza kuza kwiparaparira utundi dufaranga nigurira ikindi. Murabona ntabwo bisa, ntabwo bimeze kimwe. Ubwo nyuma rero njye ndasaba ko bakingura, noneho bakigendera, noneho nabo bagakingura bakampizu yanjye. Umuryango wanjye niwo ntunze, niwo ndengera. Ibiriyo bya corona biraza nta kintu bamarira. Niba ndashaje nta ngoboka bigeze bagira bati "Wa mukecuru nawe tukugobakira, urabona urashaje." Reba igihe nakorereye igihugu, nabaye mu gihugu, ndi umunyarwanda pe, navugiye mu Rwanda. Njye sinzi ikintu rero ubu ngubu kibyihishe inyuma nako. Nuko nyine gutyo nabibonye gutyo, ubuyobozi buraza njyumva imuretse ko njyewe ntari mpari, mbibona gutyo. Ibyo uri kubona nyine kuvuga ngo bari kurara ahantu hanze kandi uri kubyakira gutyo, urabona hakugombye kuba hakorwa iki? Ni ubuvugizi bujyanye n'icyo nyine, bujyanye n'umuyobozi. Ubuyobozi nibwo butubereyeho, nibwo bugomba kugira gute kuba bwadukemurije icyo kibazo. Nuko nguko uko muvugizi, uko muvugizi ubwabo baturage nyine, urabona kandi kibazo nk'abaturage nkatwe uko tubibona byitwa bw'ubuyobozi, ntabwo bwabyitwamo neza. Iyi nkuru ku buryo burambuye nize kubacika ku isaha saa tatu z'umugoroba hano kuri BTN TV. Tukiri mu makuru avugwa hano mu Rwanda, Minisiteri y'Ubuzima yarayitangaje ko abantu 9 bahitanywe n'icyorezo cya COVID-19. Ibi byatumye umubare w'abimaze guhitana mu Rwanda bagera kuri 607.
Itangazo rya Minisante ryo kuri wa gatatu tariki ya 14 Nyakanga yerekanye ko habahitanywe na COVID-19 bagaragaye mu bice bitandukanye by'igihugu, aho ryakomeje rigira riti twihanganishije imiryango y'abagore bane b'imyaka 87, 65, 33 na 47 ndetse n'abagabo batanu b'imyaka 83 na 65 mu karere ka Muhanga, 61 w'Ihuye, 56 w'Irubavu, 33 w'Ikigali. Aba bose bakaba bitabye Imana bazize COVID-19. Masaa 24 habonetse abanduye bashya 934, barimo 345 bo mu mujyi wa Kigali, Musanze hakurwa 70, Bugesera 50, Kamonyi habarwaye 49, Muhanga hakuba abarwaye 36, Huye hakurwa 35, Kayonza hakurwa 34, Karongi habarwaye 30, Rusizi habarwaye 30, mu karere ka Burera hakurwa abarwaye 28, Nyanza hakurwa 27, Ngwa 26, Ngororero hakurwa 22, Gicumbi hakurwa abarwaye 20, Ruhango hakurwa abarwaye 17, Gakenke 17, Rubavu hakurwa abarwaye 16, Ngoma hakurwa abarwaye 14, Gisagara 12, Kirehe 12, Nyagatare abarwaye 11, Nyabihu abarwaye 10, Nyamagabe hakurwa abarwaye 10, Rutsiro 6, Rulindo 4, Nyaruguru 3, Gatsibo na Nyamasheke niho honyine hatagaragaye umurwayi n'umwe wanduye COVID-19 mu masaha 24. Abarwayi bashya batumye umubare wamaze kugaragaraho ubwandu kuva ku itariki ya 14 Werurwe umwaka ushize ugera ku 50 n'abantu 742, ni mu bipimo bigera kuri miliyoni imwe. Ibipimo 144,998 bimaze gufatwa, ubariyemo n'ibihumbi 5,324 byafashwe ku munsi w'ejo ku wa gatatu. Magingo aya bamaze gukira icyorezo cya COVID-19 ni 35,582, abariwemo n'igihumbi na 15 bakize kuri uyu wa gatatu, n'abakirwaye ni 12,553, harimo abagera kuri 74 barembye. Ibi bivuze ko abagera ku 401 n'abantu 160 bamaze gukingirwa COVID-19 mu Rwanda. Umunyamabanga wa Leta muri Minisiteri y'Ubuzima ushinzwe ubuzima bw'ibanze, uwo ni Dr. Munga Tarsise, yatangaje ko ubwandu bwa COVID-19 yo mu bwoko bwa Delta ukomeje kwiyongera, kuko 60% by'abarwayi bashya ariyo bafite. Dukomeze twirinde COVID-19. Ikaze mu makuru avugwa hanze y'u Rwanda, na makuru tugiye guhera mu gihugu cya Kenya. Muri iki gihugu umugabo witwa Masten Mirimo Wanjara w'imyaka 20 y'amavuko yatawe muri yombi, ni nyuma yuko yiyemereye ko yishe abana bagera kuri 13. Imirambo y'abana basanze yarajugunywe mu gace ka Kabete hafi y'umurwa mukuru wa Nairobi. Uyu mugabo yisobanuye avuga ko yishe byibuze abana 10. Kwa gatatu Masten Mirimo Wanjara w'imyaka 20 nibwo yatawe muri yombi nyuma y'iperereza ku yicwa ry'abana babiri bari baherutse kubura. Uyu Wanjara yemeye ko yishe abo bana bombi n'abandi 9 bari hagati y'imyaka 12 na 13, hanasobanurira abashinzwe iperereza aho iki cyaha yagikoreraga. Yicwa ry'umwe mu bana bavuzwe mu rubanza ryateje imyigaragambyo mu gace ka Kamukuywa ni mu burengerazuba bwa Kenya, abaturage batwitse inzu y'umuntu bakekaga ko yishe uyu mwana wari wabuze. Naho umugore wajugunyiye abana atazi umwana we hari mu nzu yuzuye umwotsi yo mu mujyi ukora ku nyanja muri Afurika y'Epfo, yatangarije BBC ko nashimira abarokoye umwana we w'umukobwa uzuzuza imyaka 2 mu kwezi gutaha. Na Redi Manyoni w'imyaka 26 yagize ati, icyo nashoboraga gukora cyonyine kwari ukwizera abantu ntazi na busa, ndetse yongeye kubuwe n'umwana we kuri ubu bameze neza. Inyubako bari barimo yakongejwe n'abasahuraga muri Afurika y'Epfo mu midugararo yatewe n'ifungwa rya Jacob Zuma wahoze ari perezida w'iki gihugu. Umugabo w'imyaka 79 mu kwezi gushize yahamijwe gusuzugura ubucamanza nyuma y'uko yanze kwitabira iperereza kuri ruswa yo mu gihe cy'ubutegetsi bwe.
umunyamakuru wa BBC ufata amashusho yafotoye madamu Manyoni hajugunye umwana we Merokure ubwo bari hejuru mu nyubako yo ku muhanda rwagati mu mujyi wa Durban kuwa kabiri yari nyuma ya saa sita z'amanywa iyo nyubako yamaze kugerwamo n'abasahuzi abasahuraga mu maduka yo mu gice cyo hasi cy'iyo nyubako bari batangiye gutwika n'igice cyayo cyaho madamu Manyoni yari amaze igihe asura umukunzi we ndetse bari bari mu igorofa rya 16 ry'iyo nyubako ubwo babonaga umwotsi urimo kuzamuka. Aha ni nawe udusoreje amakuru twe twabateguriye muri aya masaha. Reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru. Nshimira Pasi waruri ku buhanga bw'ibyuma. Reka mbararikire gukomeza gukurikira gahunda nziza BTN TV yabateguriye. Bibutsa ku isaha saa 12 z'umugoroba hari amakuru ku buryo buri bube bugezweho ndetse ku isaha saa 3 hari amakuru ku buryo burambuye ntimuze gucikwa. Mukomeze mwirinde COVID-19 mukaraba intoki n'amazi meza n'isabune mwambara agapfukamunwa mugapfuka n'amazuru ikindi gashyira intera ya metero hagati y'umuntu n'undi kugira ngo ntaba ari njye wandura cyangwa nkanduza abandi COVID-19. Mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola Imana ikomeza ibarinde. Ihoho, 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 yaba ihoho. Ihoho na mavuta atuma uruhu rwawe rusa neza rukora rugacya rukanoga. Na amavuta y'inka atunganyijwe mu buryo bwa gihanga. Hose bari kuvuga ihoho. Hano hari amavuta nisiga. Zari kubikora sheri wanjye. No, amavuta yitwa ihoho. Ihoho. Gukomana nisiga. Ihoho gukora muri Kigali. Muri Kigali yose hari sheri wanjye. Hehehe. Umva babarira tugende tugende kunye kana. Ngiye tugende tujye kunye. Hehehe. Nihehe. Umurage dusa kucya. Ah, uretse gatumva. Banze tegure tugende kugura. Uyu mongo. Tugende ndagatwite bangaro tugende. Amavuta ihoho ni meza ku bana, abari, abangavu ngimbi ndetse n'abantu bakuru. Yoroshya uruhu rukanoga ndetse akarurinda. Isiga ihoho maze ubihogoza disi we. Amavuta ihoho murayasanga hirya no hino hose mu gihugu. Duhamagara kuri izi nimero tukuzanira ihoho. Twene bagiye kukubaza nyuma yaho umuguriye gukora gutegura indyo yuzuye ko nta kintu ugeze umbwira wabonye nta kigenda se se nawe wigeza nkana gusa ntubona ko umuryango washo ari ikintu cyahindutse ndakibona pe abana barasa neza nibakirwaragurika bafite ubuzima bwiza pe ariko si nibyo gusa wese ntuzi ukuntu uriwe guhondobera wagira ngo wariwe natsetse babyeyi indyo yuzuye ni isoko y'ubuzima buzira umuze. Ijambo ry'Imana ritwibutsa ko dukwiye kurinda imibiri yacu tukayitaho dufata amafunguro adufitiye akamaro kandi tukayafatira ku gihe. Icyiza ni uko buri muntu wese ashobora kubona indyo yuzuye ijyanye n'ubushobozi bwe. Indyo yuzuye igizwe n'ibirinda indwara, ibitera imbaraga n'ibyubaka umubiri. Ubu butumwa mubugejejweho n'umuryango Help Child Rwanda. Sheri bebe wewe ngiye kukubaza kandi usubize. Okay, iyo wumvise gitari utekereza iki? Umuziki. Wakumva shiny mita numva ubwiza buhebuje. Très bien, nibyo kabisa. Shiny ni produit z'ubwiza n'isuku zikoranye ubuhanga buhanitse za mbere mu Rwanda. Nka shiny glycerin iyi ngiyi ikabifungura amavuta neza cyane. Shiny baby jelly amavuta yo kwisiga abakuru n'abana ari mu bigero bitandukanye aho bagufitiye amavuta guhera ku mafaranga ijana ijana rimwe gusa. Isabune y'amazi yoza ibyombo iri mu bigero bitandukanye guhera kuri litiro imwe kugeza kuri litiro eshanu. Shiny.